Кафе Энерджи. Кафе Энерджи ni ikiganiro kigufasha kuba icyitegererezo mu guhamya intego z'icyerekezo ku murimo. Кафе Энерджи yubakira ku mateka y'ababaye indashyikirwa mu bikorwa byabo. Кафе Энерджи. Gitondo cyiza, gitondo cy'umugisha kuri mwe mwese mukomeje gutega amatwi Energy Radio. Kuri wowe wahisemo gushyira urushinge rw'inyakiramajwi yawe kuri 88.8 kuri 93.3 ndetse no ku 107.3. Nkwifurije kugira igitondo cyiza, igitondo cyiza cy'umugisha rwose. Njye nkunda kukubwira nti niba wabyutse ukabona urarambura akaboko bigakunda, warambura amaso wareba ukabona ibyo ureba biragaragara ukubasha kubisobanukirwa, wagerageza kubumbura akanwa ukumva ijwi ryawe rwose rirasohoka neza, ndetse wanakwinanura ukumva birakunda. Ikintu kiba gitahiwe cyangwa se kiba gisigaye ni ugufata akanya gato ugashimira Imana yakomeje kukurinda, ugashimira Imana yakomeje kuba hafi yawe. Ariko kandi ibyo mbijyanisha no kwihanganisha abo biba bitagenze neza. Hari aba babuze ababo, hari aba bari mu mimerere itari myiza. Nyamuneka mwihangane, kubera ko iyi si yacu ni kwimeze. Iyi si yacu uyu munsi birazamuka, ejo bikamanuka, mbese bimeze nka kwa kundi umuntu atera intambwe. Yateye intambwe ibumoso hasigara inyuma, yakongera gutera indi ntambwe iburyo ugasigara inyuma. Ariko kandi ntibivuze ko umuntu we nyiribyo byose urimo kubikora atabasha kugenda, kandi ntibivuze ko kuba ukuguru kumwe kwasigaye inyuma cyangwa se hari kitaragenze neza ubuzima bwahagaze, urugendo rwawe rwahagaze. Oya, ngo hari ikaze rero uri kutwumvira kuri www.energy.rw, ndetse nawe dukurikiranye ku mbuga nkoranyambaga zacu yaba Facebook, Twitter ndetse na Instagram. Twinjiye mwanya w'ikiganiro Cafe Energy, ikiganiro ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu, ikiganiro cyubakira ku mateka y'abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa bagiye bakora, hanyuma twebwe bikaba byadufasha guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu. Njye urimo kumva kuri mikoro nitwa Nkindi Patrick. Ari imvugo ikunda dukunda kumva cyane cyane ku bantu bakunda ibikorwa cyangwa se bihebe ibikorwa byo gusenga, ibikorwa by'iyobokamana. Bakunda kuvuga bagira bati gusenga bikingura ijuru, cyangwa se kumva ngo gusenga bizana imigisha, n'ibindi byinshi bishamikiye ku gusenga. Ariko se wakwibaza uti kuki dusenga, kuki gusenga biri bigira uruhare mu mibereho yacu? Ubundi se bigira uruhare ki mu mibereho ya muntu ushaka gutera imbere no kugera ku ntego? Ibaza iki kibazo, gusenga bigira uruhare ki mu mibereho y'umuntu ushaka gutera imbere no kugera ku ntego? Buriya buri kintu cyose uhaye umwanya n'imbaraga kigomba guhinduka nk'umuhamagaro kuri wowe, ndetse kikaba n'intandaro yo kukubyarira umusaruro. Icyakora buri kintu cyose wakora kijye kibanzirizwa, cyangwa se buri kintu cyose umuntu akwiriye gukora kibanzirizwa no kugira imyemerere ituma habaho kwiragiza imbaraga ziyobora ibintu mu buryo butagaragara. Akenshi tubwirwa ko hariho Imana, ndetse iyo Mana ikaba inashobora byose. Icyizere tugira kuri iyi ngingo gituma dufata umwanya tugatekereza uko byamera turamutse twitabaje izo mbaraga zishobora ibintu byose. Uko ukora ndetse ukayoboka ibyo wiyumvamo cyane cyane ibyo wiyumvamo cyane bikubera iturufu yo kugera ku ntsinzi uhora wifuza, intsinzi uhora wifuza kugeraho nubwo atari itegeko cyangwa se ihame. Kuri ingingo yo gusenga cyangwa se gukunda gusenga,
Amateka agaragaza ko uwitwa Derek Prince yavutse mu mwaka w'1915 akaza gupfa mu mwaka w'2003 azize indwara y'umutima. Uyu ni umwe mu bantu twakwigiraho cyangwa se twakuraho ibishobora kudutera imbaraga zo gukunda gusenga no kwishingikiriza ku Mana. Kwishingikiriza kuri za mbaraga zishobora byose twizera, za mbaraga zifite icyo zifite mu biganza byacyo byazo bishobora gutuma natwe tugira icyo tugeraho kuzishingikirizaho. Uyu Derek Prince ni muntu ki? Numwanditsi w'ibitabo birenga 50, numuvuga butumwa ukomeye, numwe mu bantu barwanya intambara kabiri y'isi yose, numwe mu bantu kandi bize za kaminuza zihambaye mu bijyanye na filozofia ashaka kumenya niba koko Imana ibaho. Mu bitabo yanditse harimo icyamenyekane cyane kitwa Shaping History Through Prayer and Fasting. Iki gitabo kikaba kimaze guhindurwa mu ndimi zisaga 100 cyakwirakwijwe hirya no hino ku isi. Uyu Derek yize amashuri muri Eton College, nyuma aza gukomereza muri kaminuza y'Abaheburayo Hebrew University mu gihugu cya Isiraheli. Mu buzima arimo gushakisha uburyo yakomeza kumenya ibijyanye na filozofia cyangwa se ibyerekeye iyobokamana nyakuri. Igihe kimwe ubwo yari mu ntambara ya kabiri y'isi yose, uyu Derek, uyu mugabo yaje gufata icyemezo cyo kugura Bibiliya ya King James, yitwa King James, no kuyifashisha mu mibereho ye yose. Derek rero, uyu Prince Derek, ngo yasomye iyi Bibiliya kuva mu ntangiro arayirangiza, hanyuma ahita atangira kubona ko akeneye gushakisha Imana mu buryo busumbye ubwo yari yarigishijwe. Ngijoro rimwe ubwo yari kumwe n'abandi basirikare basinziriye, Derek ngo yashyize imbunda yari afite cyangwa se intwaro yari afite yayishyize mu idirishya, hanyuma arayegeka yiyemeza gusenga kugeza ubwo hari ikindi kintu ngo yatekerezaga ko gishobora kuba. Yafashe imbunda afata Bibiliya ye arambika imbere ye, arangije arasenga, ngiye gusenga kugeza ubwo hari ikintu kiri bube. Bwari ubwa mbere mu buzima bwe abashije gusenga, bwari ubwa mbere n'ubwo yari yarize iyobokamana, yarize teolojia, ngo bwari ubwa mbere mu buzima bwe asenze, bityo ngo ntarubwo yari azi ikintu ari buvuge cyangwa se uburyo ari butangize isengesho n'ibyo ari busenge ibyo ari byo. Icyakora ngo muri iryo sengesho Derek ngo yahise ahinduka, abona icyo yifuzaga kubona, atangira kubaho adashidikanya ko Imana ibaho koko. Mbaze ngo ni iki Imana yamusubije muri iryo sengesho? Icyo nzi cyo nuko guhera uwo munsi ngo yahindutse, ntiyongera gushidikanya ko Imana ibaho. Derek yamenye Imana biturutse kuri we ku giti cye, kuri we ubwe, binyuze mu gusoma Bibiliya, ngo nta mupasiteri cyangwa umwarimu wamwigishije, ndetse ngo yaje no kubatizwa mu Mwuka Wera atangira kumva ijwi ry'Imana. Ahagana mu 1973, uyu Derek Prince yabaye umwe mu bashinze ivugabutumwa no gusenga muri Amerika, mu kuba umwe mu bagize uruhare mu kwamamaza ivugabutumwa muri Amerika, abinyujije mu gitabo cye cyitwa Shaping History Through Prayer and Fasting. Cyakanguriraga abakristu batuye isi yose kugira inshingano zo gusengera leta z'ibihugu byabo. Yakunze gushishikariza abantu gukunda ibyo bakora mbere yo gutekereza ifaranga. Amafaranga yabifataga nk'imwe mu ntambwe ya gatatu dukwiriye gutera. Kubera ko ngo yizeraga ko hari intambwe ebyiri z'ibanze cyangwa se hari amashyiga abiri y'ibanze yagombaga gushyigikirwa no kuba watangira no gushaka amafaranga. Intambwe ya mbere kuri we ngo byari ukubaho twumva ko twebwe ubwacu tubayeho, icyo twita physical appearance, kubaho nyine uhumeka, uri umuntu ufite imbaraga, uri umuntu ubasha kurya ukagenda. Iyo niyo ntambwe ya mbere mu buzima bwa muntu. Ngo intambwe ya kabiri ni ugukorera Imana, ukugandukira Imana cyangwa se kwishingikiriza ku Mana. Hanyuma ngo intambwe ya gatatu ni ugushakisha amafaranga ariko ubinyujije mu gukora akazi, mu guha umwanya akazi. Ibyo ngibyo we ngo nka pasiteri yabivugaga yongeraho kubijyanisha n'urukundo udukomba gukunda twebwe tugomba gukundira abana b'Imana, ufunga abantu bagomba gukundana, ubwo ni ku bantu bemera Imana. Ibyagezeho byose rero yavuze ko yabikesheje urukundo n'umuhate yakoresheje kugira ngo abigereho. Hari ubwo dukora ibyo tutiyumvamo, ariko nanone utekereje neza ikintu burya gikomera nuko kiba kitageragejwe gukorwa.
yaduhaye inama igira iti shyira gutekereza amafaranga ku ruhande ho gatoya kubera ko hari izindi ntambwe ebyiri ugomba kubanza gutera arizo kubanza kubaho iyo uriho ukumva ko ubashije kubaho nyine bimwe natangiye nkubwira nimba wabyutse ukumva uri muzima ubwo ubayeho intambwe ya kabiri ugomba gutera uwo munsi ku munsi wawe nyuma yo kubyuka ukasanga uri muzima ugomba kwishingikiriza Imana hanyuma intambwe ya gatatu niyo kubyuka ukajya mu kazi ukajya gushaka amafaranga gushaka amafaranga ntago banziriza kubaho nta nubwo gushaka amafaranga ngo bikwiye kubanziriza kwishingikiriza ku Mana uko nguko niko Derek abisobanura mu mahame y'imyizerere ye kubera ko rero ngo uyu Derek bamubaza rimwe yaravuze ngo abantu bategeka isi ntabwo ari abafite amafaranga cyangwa se aba yaravuze ngo abantu bategeka isi ni abantu bazi gusenga abantu bategeka isi ni abantu bazi gusenga gusenga rero ni kimwe ngo mu bishobora gutuma ubasha kugira ibitekerezo byiza uwo munsi wabyutse we bikanakongera n'imbaraga mu mirimo urimo gukora kubera ko ubizi neza ko hari izindi mbaraga wishingikirije ukibyuka gusenga no kugandukira Imana biza mbere ya buri ntambwe y'umuntu wifuza gutera imbere no guhamya intego nibyo inshuro nyinshi ntitubonera umwanya gusenga Imana kubera ko tuba turi mu mihibikano y'inosi icyakora abantu bayoboye isi nabaza akamaro ko gusenga nabaza akamaro ko kwishingikiriza ku Mana ntabwo tuvuga idini runaka cyangwa imyemerere runaka ahubwo ndavuga aho kugira aho dukura imbaraga z'umwuka zidufasha kugera ku ntego zacu mu buzima tukiri mu kiganiro Cafe Energy reka nkubwire ko mu kimwe kandi twavuze ku bijyanye no kuba twahamye intego z'ikerekezo mu mibereho yacu kubera kubura ngo nta gihe ku isi hatabaho ibibazo binyuranye nta gihe ku isi hatigeze habaho ibibazo binyuranye nta nubwo rwose biteze no gushira gusa ngo hari abizera ko hari umunsi umwe bizashira reka tuvuge kubyuko kubyabayeho ndetse nibiriho ibibazo ni byinshi buri wese abafite ibibazo by'indabizi neza ariko se gukemura ibyo bibazo bidusaba iki ubuzima twabyanga twabyemera ni urugendo ni inzira kandi yuzuyemo ibintu bishobora kutubuza gutambuka no kuvuga bya bindi bishobora kutubuza kugera kucyo twifuza kugeraho ibintu bitwitambika yego gusa burango kuvuvutse kugeza aho ugeze uyu munsi wa none nawe ubwawe nubwo utabyibuka neza ntibuka neza ibizazane wahuye nabyo ntibuka neza ibizazane byatangiye kukwitambika mu nzira yawe ariko uko byamera kose mu buzima tunyuramo tugorwa no kubura abantu bacu kuvuga tugorwa no gupfusha abantu bacu no kuvuga ababyeyi abo twashakanye abana cyangwa inshuti zacu ni kimwe bishobora kutugora bikatwitambika mu buzima nanone kandi ngo kubura ibintu by'agaciro by'ubutunzi bishobora kutwitambika kuba rufite isambu kabone isambu iragiye kuba rufite inzu umutingi tukaza cyangwa se ibiza bikayitwara kubura ibintu by'agaciro muri twebwe nabyo bishobora kutwitambika mu buzima kimwe no gutakaza ingingo z'ibice by'umubiri wacu kugira uwo mugabo utandukanye kuba wacika akaboko cyangwa akaguru kuba wabasha utaba warigize kubaho ugenda neza wakaza kuba impanuka uyu munsi ukaba urimo utagifite ubushobozi bwo kubasha kugenda neza nabyo bishobora ngo kuba kimwe mu bishobora kwitambika ubuzima bwacu nanone kandi burango kubura amahirwe yo kwiga ku rwego wifuzaga ku rwego runaka wifuzaga nabyo ngo bishobora kutubera imbogamizi bishobora kutubera ibintu bitudindiza icyakora tekereza kuri iki kintu ngiye kukubwira buriya ngo ibigenda bitubaho ni ibintu bibabaje rwose ndabizi ariko rimwe na rimwe bikaba bishobora no kuba byatubera urucantege biratubabaza nibyo ariko kandi ngo bishobora no kutubera urucantege kwisuzuma kuri bene ibyo bintu duhura nabyo rero bituma tumenya tubasha kwibaza niba koko turi abanyantege nke cyangwa se turi abo gucibwa intege nke nibyo ngibyo ibyo byakubayeho ese koko bishobora kukubera gutuma uhinduka umunyantege nke muri iyi si n'ubu umunyantege nkeya nuharanire gukora cyangwa se kwiteza imbere uzaba warabaye imbata z'icyo kintu cyakubayeho waba warafashwe ku ngufu ukiri umwana se ukumva ugize agahinda gakabije muri wowe waba warabuze uwo mwakundanaga waba warabuze umubyeyi cyangwa ibindi ibyo bintu bikomeje ngo kubitekerezaho cyane bishobora kukubera urucantege cyangwa se bikakugaragaza nk'aho uri umunyantege nkeya muri iyi si
Ibingibi reka tubihuze n'ubuzima bwa Jacob Zuma wavutse tariki wavutse mu kwezi kwa kane hari mu 1942. Uyu akaba yarabaye perezida wa kane wa Afurika y'Epfo kuva mu 2009 kugeza 2018 ubwo yeguzwaga. Uyu mugabo ngo yavukiye mu muryango ukennye cyane, ukennye mu bwana bwe, ngo yakuze akundiragirira amatungo. Papa we yari umupolisi, ariko nanone papa we ngo yapfuye igihe uyu Jacob Zuma yari afite imyaka 3 yonyine, amusigana na mama we. Mama we akoraga akazi ko mu rugo rw'abazungu muri Afurika y'Epfo. Uko byumvikana, Jacob Zuma yakuriye mu muryango utari mwiza, akora ari impfubyi, akora ntiyagera n'amahirwe yo kugira kubona kujya mu ishuri mu buryo buzwi. Kubera ko ngamashuri ya Jacob Zuma ntagavugwaho rumwe, kuko atigeze yiga mu buryo busanzwe bitewe n'uko ubuzima yakuriyemo bwari bushaririye. Ntabwo avuga ngo nize muri iki kigo ngo mva muri uyu mwaka kugeza muri uyu nguyu, biragoye kubera ko ubuzima yakuriyemo bwari bushaririye, amashuri ye ntagavugwaho rumwe. Mu buzima bwe, mu mikurire ye, ngo yarwanaga no kubona icyo ashyira mu nda cyonyine, kubera ko ngo kubera gukura mu buzima bw'ubupfubyi cyangwa se mu buzima bwo kutagira ababyeyi. Hanyuma agize imyaka 17 yaje kwinjira mu ishyaka rya ANC ahagana mu 1959, aza kuba umwe mu barwanyi baryo b'imbere mu ishami ryayo ry'igisirikare. Cyakora bidatinze rwose iri shyaka ryaje guhagarikwa, kuko ryahagaritswe mu 1962. Uretse ibyo ngibyo, Zuma yaje kwisanga muri gereza aho yaje gufungwa. Ariko kandi ngo vuye muri gereza, nubwo abantu benshi batamubonagamo ubushobozi buhambaye, ngo ntago byamubuje gukomeza urugamba rwo guharanira uburenganzira bw'abirabura, kwishyira ukizana ko birabura mu mugambi wo guhirika ubutegetsi bw'abazungu bwari bushingiye ku ironda ruho muri Afurika y'Epfo. Nyuma yo gukurira mu buzima bubi, nyuma yo kubatara bashije kubona amashuri ahagije, nyuma yo gufungwa, we ibitekerezo byakomeje guhamya intego z'icyerekezo cye. Icyerekezo cye cyari ikihe? Cyari gukomeza urugamba rwo guharanira uburenganzira bw'abirabura. Zuma afunguwe ngo ntabwo yacitse intege, ahubwo yaje kongera gutangiza bundi bushya ishyaka rya ANC. Atangira gukora ingendo ajya kureba batabombeki bari barahungiye muri Swaziland, ajya muri Mozambique gushakisha abirabura bari barahungiyeyo bo muri Afurika y'Epfo. Hanyuma mu 1977 yaje kujya muri komite ya ANC agirwa n'umuvugizi wayo. Nelson Mandela yaje gusohoka muri gereza nawe, kuko yari afunzwe. Akiva muri gereza rero yatorewe kuba perezida wa Afurika y'Epfo, Thabo Mbeki aramwungiriza. Icyo gihe Zuma yagize guhagarara inama nyunguranabitekerezo y'ubukungu n'ubukerarugendo mu bukerarugendo iwabo muri KwaZulu aho yakomokaga. Mu 1994 hagati y'1994 kugeza 1996, Zuma yayoboye ANC mu gace k'iwabo. Hanyuma muri 1997 aza kuba vice perezida w'ishyaka rya ANC noneho ku rwego rw'igihugu. Bigendanye n'imihati yashyiragaho, bigendanye no gukora cyane no kugira intumbero no kudacika intege, nubwo ubuzima bwe bw'ibanze bwo bwari butamwemereye kugira byinshi ageraho. Nubwo yakuze ari impfubyi, nubwo atize amashuri ahagije, nubwo yarafunzwe, yakomeje guhatana, yakomeje kugerageza kureba ko hari icyo yageraho. Ibi byatumye muri 1997 aza kuba vice perezida w'ishyaka ku rwego rw'igihugu. Nanone kandi urwo rugendo rwo yanyuze byatumye aza kuba vice perezida wa Afurika y'Epfo mu 1999, hanyuma aza no gutorerwa kuyobora ishyaka rye mu matora ya 2009. Aranayatsinda, ahita n'aba perezida wa mbere wa Afurika y'Epfo, ahita aba perezida wa mbere muri Afurika utarize amashuri ahambaye, utarize amashuri asanzwe, ariko ufite imyitozo ya gisirikare itandukanye. Nanone kandi nk'umuntu wakuze afite intego zo kudacibwa intege n'ibyo yanyuzemo. Yumvise iyi nkuru ya Jacob Zuma rwose ukagarukira ahangaha, ukareba uko yakuze kuva ku myaka 3 ahinduka impfubyi, kuba atarabashije kwiga, gufungwa, kugira iki, kuzamuka, kugeza 2009 abaye perezida. Uhita ubona icyo dukwiriye kuba twamwigiraho uyu munsi.
birahagije ibyo twumvise kuri Jacob Zuma birahagije kugira ngo tubone ko ubuzima bwe ari urugero rwiza rw'ubuzima dusangiye turi benshi ahubwo nanone turebe niki twamwigiraho Zuma wabaye impfubyi afite imyaka 3 Zuma utarabashije kurerwa n'ababyeyi be Zuma utarabashije kwiga amashuri mu buryo buzwi Zuma utaraciwe intege nga aheranwe nibyo bintu byose byagiye bimubaho byarangiye abaye president w'igihugu mu mibereho yacu nkuko nabivuze nta ubuzima tubufata nk'urugendo tubufata nk'inzira kandi mu nzira abamo byinshi biba bigamije kutubuza gutera intambwe tekereza iyo usitaye tekereza imvura iguye uri mu rugendo tekereza niyo uruzuba rwavuye ari rw'ishuri mu rugendo ibyo byose bishobora gutuma usubika urugendo ariko se koko niko bigenda cyangwa urakomeza ugahatana ibyo ngibyo bijya ba mu rugendo dusanzwe tuzi ibigeranyije n'ibyo wowe unyuramo mu buzima uhanganye nabyo biba byiza birakorohera ntabwo kuba warashatse kuba ukabumaze igihe runaka utarabona umwana bikwiriye kuguheramo ngo uyumve ko nkaho utari mu buzima bumwe n'abandi muri iyi si utangire gutekereza ko nta kindi wageraho gihambaye ntabwo kuba waragize ubumuga kuba udafite urugingo rw'umubiri runaka kubugendera mu kagare k'abafite ubumuga ntabwo bikwiriye kuguherana ngo wumve ko utakiri mu isi y'abagomba kugera ku rwego runaka ntabwo kuba waravukiye cyangwa se warakuriye ndetse n'wenda n'uyu munsi ukaba uba mu muryango utabashije utabona ibihagije byose no kubwa umuryango ukennye ntabwo ibi ngibi bikwiriye kuguherana ngo wumve ko udafite ubushobozi bwo kwihambira ku ntego zawe nziza wenduka uko uzaba n'umuntu ukomeye kuba rwose utariza amashuri ku rwego runaka wifuzaga byiguherana ngo umve utangiye kumva ko uri umuntu uciriritse kuko na Zuma twabonye nta mashuri ahambaye yize kandi ntibyamubujije kuba president kubera iki kubera kwizirika ku ntego ze no kudaheranwa n'ibyamubayeho mu buzima ingero ni nyinshi twaganiraho mu kiganiro Cafe Energie ariko rekanje mbabwire ko nsubikiye ahangaha kiganiro Cafe Energie cyo kuri uyu munsi nkubwira ko ni ikiganiro kibakira ku mateka y'abantu babaye indashyikirwa mu bikorwa bakoze bikadufasha twebwe guhamya intego z'icyerekezo ku mirimo yacu cyangwa se mu mibereho yacu ahubwo aho tugenda tubana n'abandi nitwa Nkindi Patrick Nahuta Cafe Energy. Ikiganiro Cafe Energy ni ngaruka munsi kuva kuwa mbere kugera kuwa gatanu guhera isaa 12 n'igice kugeza isaa moya za mu gitondo. Ni kuri Energy FM 88.8 radio y'icyitegererezo. Cafe Energy.